Chérie, urumva bimeze bite? Ahasha, umva. Oya, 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 gakeya, gakeya. Gake? Yego. Gake? Yego. Reka ngire gake, chérie. Ah. Chérie, uraryoshye we. Oh. Ibi bikiri kumana. Oya, riri, oya, gakeya ariko. Umugore wanjye aracinya koko. Yes, bakunzi ba Chanizo TV, nk'uko mubireba turi imbere ya wa mugabo Sekeretomu umaze gucibwa inyuma n'umugore we yishakiye, umugabo basezeranye mu buryo bwuzuye, mu buryo bwemewe n'amategeko. Tumusanze ahantu, agahinda ni kose, umubabaro ni wose, ahari kwiyabuza agacupa. Ariko Sekeretomu, nta kundi byagenda, biriya bibaho mu buzima, ikarume. None se gira ikintu ubwira abakunzi ba Chanizo TV ku gahinda kawe, ku bikubayeho, gira ikintu babwira, ijambo ni rya Sekeritomu. Ihangane, bibaho wa mugabo we, ntabwo ari wowe wenyine bibayeho, kandi n'ubundi si nawe wanyu umuherutse. Ya. Ntabwo biriya nyine ni ibintu sinzi nyine ko nabyita, ariko nyine ntabwo ari njye wa mbere byaba bibayeho, kandi ntabwo nyine kubabara ntabwo byabura uko byagenda kose iyo washakanye n'umuntu. Kandi hari ikindi cyo, uriya muntu niwe wamunzaniye uraduhuza. Sinari muzi, niwe wari umuzi uramunzanira. Ariko ikindi ntabwo ukayabona uko wanzaniye, namwita ngo iki se? Wanzaniye ni maraya, ni kabwera. So rero uriya yanyeretse ko ari ingegera, ntabwo yanyeretse ko ari umugabo wawe. Mana yanjye, umugabo yahaye ingegera ate kandi ari umugabo mwashakanye, mukaba ngira ngo munafitanye umwana? Abaye ingegera ate? Tubwire, ubugegera buri kuki? Esike uwo mugabo wawe wasanga hari ukuntu ibintu bitameze neza, niko bimeze, cyangwa wenda nuko ufite irari ry'abagabo? Oya, nta by'irari ry'abagabo, sibyo? Ni gute umugabo, urabizi ngiye ndizera kunzi, sibyo? Ndakuzi. Niba naraguhamagaye nshaka kujya ngo mpuze na runaka, nuko namukundaga, sibyo? Rero ni umuntu ntagakunda abantu ngo bigire ingegera. Niba naramukunze ni kimwe, no kuba namureka ni ikindi, si uburenganzira bwanjye? Yes. None se ikibazo, ku buryo ugeraho uzana undi muntu mu rugo rwiwe, ukamuzana mukajya mu buriri, nk'uko twabyumvishije amatwi nanjye yampaye kabisa, ibintu mwari murimo rwose nabyumvishije, wamuciye inyuma cyangwa ntiwamuciye inyuma? Oya, ahubwo biramutse bikunze namuca n'imbere akabibona. Mana y'ukuri, Mana y'ukuri, Mana y'ukuri, Sekeritomu, ndumva ari ibibazo. None se ni ukuvuga ngo ubwo ngubwo byarangiye ibyawe na Sekeritomu, cyangwa se nta kari kanyuzemo, muzongera mwiyunge, urugo rwongere rwubakwe? Numvaga nakiyunga nawe, ariko natekereje ukuntu njye nkiva hanze, urabizi, nkiva hanze umukaritasi yarantengushye, ansohokana mu kabari, sibyo? Afite 2000, man. Yewe, uriya muswera, man, uriya uramufashe numvise namubona uriza, ahubwo ntazangaruke no mu rugo. Ndumva rero muri kuncura umwuka, ahubwo umugabo wanjye sinzi mutumye agenda. Bakunzi ba Chanizo TV, nk'uko mubireba, umugore amakuru aduhaye ni uko umugabo we ngo nta kintu abashije, kandi mu bigaragara nta kindi icyo tubonye ni uko igisubizo yabashije kumuha ni uko yazanye undi mugabo mu rugo rwe. Kandi mu bigaragara uwo mugabo rwose nabonye bari bishimanye, byari bimeze neza. Ahubwo ikindi Kagira inkuru rero. Uriya mugabo ubundi niwe ugiye kujya ubona kenshi 100%. Nawe uriya ntiyawuzuye ubushingware ndo aho akira mikoro yawe. Sinzi ikintu wazana muri byose, nzi ukuntu namwita mbere, nimba ari maraya, nimba ari kabwira, simbizi. Bakunzi ba Chanizo TV, Sekirito, murambabarira, nakuzaniye umukunzi murakundana, twagiye dukorana ibiganiro byinshi muri mu rukundo, ku mazi, muryoshye, mumeze neza, ariko nyine nk'uko bigaragara. Ariko se ikibazo mfite, Sekirito, mukari kubasha kuvuga ngo hari uburyo ki, uburyo bw'abagabo ngo utabigenza neza, ukuri ni uko nguko cyangwa se ni irari ry'abagore? Uretse uriya muntu wamuzanye mwari muziranye, njye sinari muzi, niwe waduhuje nawe. Kandi Chanizo, nakubwiye, ni wowe nta mugore nshaka, nta mugore nshaka. Urangura amatiza njye kwambara, nzanira uriya muntu, nzanira akabwera yirwe bwera bwera ngo iyo za Canada bafite n'abandi bagabo, ntiwanamenya. Sinari nzi ibye, nabonye munzanira, sinari nzi, sinzi uko yabyita, ngo wari umbere umuranga, kandi wamuzanye nta n'uwo nagagutumye, wabijyamo ngo bumuhuze. None dore ibintu baduhuje. Si umusaza mara mugabo n'ikiri kigabo cy'ikimayibobo cyangwa ngaho kimeze nk'ikira muri bordure. Ni ukwihangana. Nawe sinabawe, nawe akamaze mubwira nimba ari umuntu muzima. Reba cya kintu agiye gushyira muri iriya nzu yanjye ko cyasaga cya kigabo. Ngusanze mu rugo kwa Sekeritomu uri kumuca inyuma, tugusanze, ntabwo ari ibintu wahisha. Nyine byagaragaraga pe, sibyo? Si ukukubeshya, uriya mugore we turi inshuti, twe dusanzwe turi inshuti, twarahuye, turakundana, turaganira neza, nta kibazo. Kandi iyo twahuye njye nawe, si n'ubwa mbere duhere duhura, urumva? Uriya mugabo we, njye uriya mugore twahuye ngo umugabo we yamubabaje, umugore afite agahinda, nanjye nafatiranye agahinda ke, ninjira mu mutima we. Uriya mugore we arankunda. Rero nicyo nanabwira abakunzi ba Cayinizo, ntabwo nabikoze mbyibye, nabikoze nabihawe. Kabisa, uko ni ukuri. Ndumva ngewe nta n'ikindi nakongeraho, kuko mu bigaragara ibi byabaye ntabwo ari ukuvuga ngo ni uburaya, ahubwo ni urukundo. Ni urukundo. Ni urukundo. Ariko shaka kariya kagabo kararwana. Kariya kagabo ahubwo Wakabonye? karakwica. Kanshinza. None se ubwo ngubwo urumva ntabwo usigaranye ko kariya kagabo kakugendaho? Akoze ubundi, usibye amabeshya, akantu kareshya kuri abo bawe akagira ubwoba. Bakunzi bacu. Uriya icya mbere, uriya niyo yaba umusirikare mwese, umuntu utaheka imbunda buriya yaba umusirikare. Bakunzi ba Cayiniza TV rero, dore wa mugabo twasanze aca undi mugabo, twasanze ari gusambanya umugore w'abandi, dore nguyu. Ariko mu bigaragara ntabwo byari ibintu bindi, ahubwo ni urukundo uriya mugore n'uyu mugabo bakundanye byatumye bakora ibintu nka biriya. Buriya ni kwa kundi bavuga ngo inkoko iri iwabo ishonda umukara. Shondo umukara. Buriya impamvu nahungaga nkiruka ni uko buriya tuzahure, muzaduhetere y'ahandi hantu duhuriye, nk'ahantu mu gasozi urebe. Uriya icya mbere ntiyaba umusirikare, sinamutinya ngo yabaye umusirikare, kuko ntiyaheka imbunda. Uriya imbunda yajya yika ikagwa hasi. Niyo mpamvu rero ntabwo namutinya. Impamvu rero nta muntu namutinya ni icya mbere namutwaye umugore, kandi urabizi ko uhagarariwe n'ingo agira ute? Arafunga. Namutwaye umugore, nicyo kintu cya mbere cyemeza yuko ntamutinya. Buriya tumufashe, buriya nuko yariwe abaza aho yatsimbye, nahita amutera nanjye. None se akamujonogora. None se nkanjye nk'umunyamakuru mfite amatsiko, ubundi uriya mugore ko yageze ambwira ko hari uburyo ki uriya mugabo atabikoramo fresh, wowe ni irihe banga waba ufite rituma umugore agukunda akanga umugabo we? Ni irihe banga? Gira icyo ubwira abakunzi ba Cayinizo. Cyavuga cyonyine gusa ubwacyo, niba si n'umugabo muzima nivuga, Erega si n'ipantaro muzima yambaye. Umugabo- abandi bakabwira rero, nabwira bwira ko niba bagaragara bazima. Sekeritomu, reka nkubwire, umugabo ntabwo ari ubutumbi, umugabo si imyambaro, ahubwo wowe hari ikintu ugomba Niba atari kwiga. imyambaro, jyana akabwira zawe nawe. Hari ikintu Niba wazizanye se? utankubita, Sekeritomu. Jyana akabwira zawe. Umbabarire Ugende cyane. ubwira, bwira. OK, urakoze cyane, Sekeritomu. Genda uje. Mpa mikoro yanjye, Sekeritomu. Rero jyewe nari mafaranga, yasa amafaranga. Ay, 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 ay. Amafaranga yaramennye buriya. Ah. Dore ngaya do. Sekeritomu kabisa, mu bigaragara Do azongere. mu bigaragara ikintu uyu mugore wawe akujije si ubukene, ahubwo bishoboka shaka impamvu. Nagende. Shaka impamvu, wenda ubutaha nzagaruke muri uru rugo rwanyu Ntabwo mwareba. nongera, ntabwo nongera. Urakoze cyane rero, Nanjye ngiye Sekeritomu. gushaka undi, nanjye ufite gahunda. Urabeshya. Muzima. Ubu nawe ugiye guhita ujya kumuca inyuma. Ana iyo nzu ndare musigamo nigendere. Bakunzi ba Cayinizo, inkuru ntabwo iri burangire, kuko urumva Sekeritomu nawe gahunda niyo kongera ngo kumuca inyuma. Sekeritomu batazampamagara bambwira ngo wa mugabo ngwino wumve inkuru ze, yaciye umugore w'inyuma. Sekeritomu. Ndagiye, ngiye gushaka undi nawe. Reka ngushimire. Iyo nzu ndayimusigamo. Reka ngushimire, ubwo ubutaha tuzasubira, kandi ukomeze wihangane. Genda nyine, jyana akabwira zawe.